Abakunzi ba OK TV twongeye kubasuhuza tugarutse n'ibiganiro byacu uyu munsi twabateguye ikiganiro cyiza cyane ni ikiganiro kigaruka kuntu umuntu ashobora kwandika mu byukuri letters neza inyuguti ingombajwi neza mu byukuri kubyo abantu babasha gusoma ibintu yanditse hari benshi bafite ikibazo cyuko iyo banditse abantu batamenye ibyo babandikiye hari benshi bagiye gusaba akazi bakakabura bitewe nuko mu byukuri baruwa bari banditse inyuguti zigize mu byukuri zitasomekaga ndetse na benshi babuze abagore bitewe nuko inyuguti bakoresheje bandikira mu byukuri abakunzi babo batabashije gusoma neza ibyo banditse umunsi rero twazanye igisubizo nta kindi tugiye kubereka uburyo bwo kwandika inyuguti neza bizwi nka letter styles zitandukanye ahangaha turazirebera hamwe tubararikiye mu byukuri gukurikira iki kiganiro kiraza gusozwa mu byukuri mubonye uko mwajya mwandika neza inyuguti zanyu tubahaye inyuguti zacu rero tukaba tugiye guhera mu byukuri navuga ibyiciro bibiri by'ingenzi bigaragara mu nyuguti cyangwa se muri alphabets tugira ubwoko bwa print letters no kuvuga ngo print letters ni inyuguti nkuru inyuguti nkuru ariko mu byukuri z'icyapa inyuguti z'icyapa izo zizwi nka print letters nizo tugiye guheraho print letters ubwoko bw'inyuguti za mbere ni print letters bivuga no kwanga ni inyuguti z'icyapa inyuguti z'icyapa rero uyu munsi tugiye guhera nko ku rugero rwa a ariko a ntoya bivuga ngo mu nyandiko tugira print letters tukagira n'izizwi nka cursive letters inyuguti zo mu mukono mu rurimi rw'ikinyarwanda arizo twita cursive letters nkuko mubibona hano mu byukuri twise tunakoresha cursive letters cursive letters rero ni inyuguti mu byukuri ugenda wandika ku buryo bw'uruhererekane udakuraho cursive letters nkuko muri kubibona izi ni inyuguti zo mu mukono cursive letters zizwi nk'inyuguti zo mu mukono uko zandikwa ugenda wandika ku buryo bw'uruhererekane mu by'ukuri icyo wandikisha utagikuraho ari naho zitandukanira na print letters inyuguti z'icyapa zo wandika imwe imwe ugenda ukuraho uterura ni ukuvuga ngo aho inyuguti za cursive cyangwa inyuguti z'umukono zo wandika ku buryo bw'umushumi mu buryo bw'uruhererekane reka turebe hano nk'uko mubona a ni uburyo bw'imirongo mu by'ukuri ifite aho itangirira n'aho isoreza ariko iyo tugiye mu mukono ni uruhererekane rw'imirongo mu by'ukuri nk'uko mubibona igenda ari umushumi nyuma y'uko rero tubonye ibingibi nibyo bice bigari navuga by'inyuguti hari inyuguti z'icyapa azo twita print letters mu cyongereza ndetse n'inyuguti z'umukono cursive letters tugiye kubabwira nanone indi ngeri mu by'ukuri inyuguti zishyirwamo indi ngeri ni ukuvuga ngo
nyuma yo kubona inyuguti z'icyapa n'inyuguti z'umukono, turongera tukareba inyuguti z'icyapa nkuru cyangwa se inyuguti z'icyapa ntoya. Ubwo ni ukuvanga inyuguti z'icyapa nkuru nizo twita uppercase letters. Kuri ni icyapa cy'inyuguti nkuru uppercase letters. Nkuko rero muri kubibona mu by'ukuri inyuguti z'icyapa print letters, tugiramo icyiciro cy'inyuguti nkuru arizo zizwi nka uppercase letters n'inyuguti ntoya lowercase letters. Mu by'ukuri reka turebe uppercase letters dufatiye nko kuri A, inyuguti z'icyapa ariko nkuru A. Mu gihe tugiye kuri inyuguti za z'icyapa ntoya tukaba dukomeje noneho na cursive letters, inyuguti z'umukono ariko naho tubonamo inyuguti z'umukono ariko mu by'ukuri umukono w'inyuguti nkuru uppercase letters. Mu by'ukuri nk'uko muri kuzibona nazo zandikwa mu buryo bw'umushumi. Apa case and narowa case ni ukuvuga ngo noneho inyuguti z'umukono ariko ntoya lowa kuri lowa case le letters, inyuguti z'umukono nkuru n'inyuguti z'umukono nto ntoya. Reka turebe urugero kuri inyuguti z'umukono nkuru, reka dufatire kuri A. Noneho inyuguti y'umukono mu by'ukuri ntoya muri kubona rero inyuguti mu by'ukuri z'umukono yaba inkuru ndetse n'intoya zitandukanye n'inyuguti z'icyapa. Mu by'ukuri inkuru n'intoya hose twanditse ariko nk'uko muri kubibona murabona bitandukanye. Nyuma yo gutandukanya inyuguti mu by'ukuri z'umukono n'inyuguti z'icyapa inkuru n'intoya, tugiye kureba indi ngeri mu by'ukuri sesenguriramo inyuguti. Inyuguti rero zibarirwa mu byiciri ibindi bikurikira aribyo twakwita nko mu cyongereza types, main types za letters, ibyiciro by'ingenzi by'inyuguti. Hari icyiciro cya mbere tuvuga ngo ni serif letters. Serif letters Thank you.
Nk'uko rero nari maze kubivuga, mu by'ukuri main types za letters ari serif and sans serif. Ni ukuvuga ngo serif letters cyangwa inyuguti ziri mu cyiciro twita serif, ni ukuvuga ngo ni inyuguti zifite ibice by'inyongera twita ko mu by'ukuri ari imirizo, mu by'ukuri iba yaje ku nyuguti. Reka dufate urugero rwa inyuguti ya ma. Mu by'ukuri murabona kano gace kiyongeyeho cyangwa ka nongeyeho hano, mu by'ukuri murabona n'utundi duce twiyongera ko yari isanzwe yandikwa, kuko ubusanzwe mu by'ukuri iba yanditse uku nguku nk'uko muri kubibona. Ariko iyo twongeyeho aka kantu akarongo kiyongeraho, niko gatuma ibarizwa muri iki cyiciro cya serif letters. Aha hiyongeyeho uturizo. Noneho nukuvuga ngo san serif san sa san bivuga noneho nta turizo. Mu by'ukuri yama yacu turayandika ku buryo bw'umwimerere twa turizo tutariho. Mu by'ukuri hari inyuguti hari ziba zifite uturizo ndetse n'izitafite uturizo mu nyuguti dukunda kubona, cyane cyane iyo turi gusesengura zino inyuguti z'icyapa print letters, yaba intoya cyangwa se inkuru zishobora kuza muri serifi cyangwa se sa sanse serifi. Ngira ngo nk'uko muri kubibona ibaye ari inkuru, icyo gihe tuzaza tuyandike mu by'ukuri nk'ibisanzwe. Ariko noneho twa tuntu tube twatwongeraho bityo ihite iza muri iki cyiciro cya serif letters. Nyuma yo kusesengura ibi bika by'ingenzi cyangwa se uru rwego rw'ingenzi cyangwa types of letters serif na sans serif, hari ikindi cyiciro cy'ingenzi kiboneka mu nyuguti dushingiye ku miterere yazo, ari icyo twita gothic letters. Ni ukuvuga ngo ni imiterere y'inyuguti mu by'ukuri, aho inyuguti zacu igihe wayanditse zinganya ubunini bw'imirongo, icyo gihe zibarirwa mu cyiciro twita gothic letters. Ni ukuvuga ni inyuguti zifite imirongo ingana. Nuko rero twari tumaze kubibabwira, mu by'ukuri muri za nyuguti yaba serif cyangwa se sans serif, dushobora kongera kubonamo ikindi cyiciri mu by'ukuri cyaho inyuguti iyo zanditswe ku buryo imirongo ifite umubyimba ungana, izo zibarirwa mu cyiciro twita gothic letters. Cyangwa se igihe noneho mu by'ukuri imirongo ahantu hose itabyibushye bingana, hari aho usanga inyuguti nibarira nk'uko muri kubibona hano irabyibushye, ariko ku mirongo icyama irananutse, icyo gihe zitwa Roman letters. Icyo gihe ni ubwoko bw'inyuguti. Reka dufate niba tuvuze ma, aho imirongo inganya umubyimba hose, ahangaha nk'uko muri kubireba mu buryo rusange, uyu murongo uhagaze n'uyu umubyimba urangana. Ariko nituza muri Roman letters tuzasanga umurongo uhagaze, noneho nitugenda kuri uyu utambitse usange urabyibushye, yenda undi murongo nanone ube unanutse, undi uhagaze ube ubyibushye. Mu by'ukuri murabona ko
aha ngaha iyi mirongo yima ta itandukanye mu bunini bwayo no kuvuga ngo ima n'ingi biratandukanye aho usanga ibice bimwe by'imirongo igize inyuguti bibyibushye izo nyuguti uzasanga zifite iyo miterere zibarirwa muri iki gice cya Roman letters noneho aho inyuguti zinganya umubyimba ziza mu gice cya Gothic letters shotse kuvuga ngo hari inyuguti ushobora kwandika interuro yose ugasanga inyuguti zinganya umubyimba ahandi ukajya usanga hamwe zirananutse ahandi zirabyibushye ya mirongo icyo gihe ziba ziri muri ubwoko bw'izo twita Roman letter styles mu by'ukuri ubu nibwo busesenguzi bw'ingenzi nubwo ushobora gukomeza ukagenda ubona andi ma styles menshi atandukanye ariko yose aza mu by'ukuri yubakiye kuri aya ngaya y'ingenzi tuvuze aya ngaya niyo y'ingenzi andi yose aza yubakiye kuri aya ngaya tubonye no kuvuga ngo styles cyangwa se ibyo nakita imideri mu by'ukuri y'inyuguti itandukanye yose uzasanga yubakiye mu by'ukuri kuri bika cyangwa byiciro tumaze kubona by'ingenzi duhere hejuru twabonye ngo uburyo bugari inyuguti zibarwamo tubona ko hari inyuguti z'icyapa zo bita print letters tukabona inyuguti z'umukono azo twita cursive letters muri zo hakaba icyapa ariko mu nyuguti nkuru uppercase icyapa mu nyuguti ntoya ariho tuvuga ngo ni lowercase twabonye ingero noneho tukaza inyuguti z'umukono icyapa cy'inyuguti nkuru ni uppercase letters urugero niba ari nka a noneho icyapa cy'inyuguti lowercase cy'inyuguti ntoya urugero noneho tukaza tugasesengura mu by'ukuri iki gice cyihariye cy'icyapa muri iki gice cyihariye cy'icyapa mu nyuguti nkuru nko twazibonye n'inyuguti ntoya turaza tugasesenguramo ko muri za nyuguti hari ziba zifite uturizo cyangwa uduce twiyongeraho ngira ngo mwabibonye ukuntu tugenda twiyongeraho none ni izo bita sans serif zo naho za nyuguti zandikwa nta turizo izo ziza muri type ya sans serif serif naho usanga zifite kwa turizo none tukaza kuvuga ngo igihe inyuguti zizaba mu by'ukuri zinganya ubunini bw'imirongo zibarirwa muri category twita gothic letters urugero noneho iyo imirongo igize inyuguti itangana icyo gihe tuzishyira mu by'ukuri muri Roman letters icyo bivuze nuko igihe ugiye kwandika ugomba kwirinda kugenda uvanga mu by'ukuri usanga mu ijambo rimwe ugomba kwirinda kuvanga izi nyuguti ukavuga ngo niba ngiye kwandika inyuguti z'umukono ukamenya ko ubwo uragumye ugenda n'umukono ntuvange n'ibyapa ngo ugende usanga icyapa n'umukono byagiye byivanga icyo gihe bizatuma abasoma inyandiko yawe bizabagora reka rero umunsi dusoreza hano ikiganiro cyacu tuzakomeza noneho tujya mu buryo bwimbitse bwa buri style z'inyandiko n'amatekinika atandukanye bityo bizatume tubasha kumenya uko zikoreshwa mwakoze kudukurikira naho butaha. Letters.